kiracyakomeje ubu tugiye kwa muzeru Karawangabiye wamaye mu buryo bw'irage ubwo tugiye gusura umuntu watugabiye ariko tugiye no kurebera hamwe ya ngoro ya Ruganzu yacu. Babyeyi rero banyarwanda turacyari kuri bwa bushakashatsi bwimbitse ku murage uri mu hantu, ku murage uri mu bantu no ku murage uri ku bikoresho nyarwanda. Mu buryo rero tugeze hano muri Nkubi ya Bukumba ni ahantu hagaragara ko hari ingoro y'umwami Ruganzu Ndoli wa kabiri. Iki kibuga cy'umupira cyahoze ari inama y'inka, inka zabaye hano za Ruganzu. Ejo bundi nibwo twari twasabye ubuyobozi yuko twasaba umuganda tukazakora ibisoro biri hariya by'abashumba, ibintu bigaragaza ndangamateka biri hariya ku nkengero hariya. Tubwira abanyarwanda muri rusange, abantu bakunda umuco, abantu bahagarariye ibintu ndangamateka, abantu bahagarariye ibintu ndangamurage, ko dufite ingoro y'umwami Ruganzu Ndoli yubatse mu bitare. Ni igitangaza gikomeye cyane, kandi Ruganzu rugarura inzu mu Rwanda. Ni umwami wabayeho nk'umukiza, abaho nk'umwami w'umucunguzi, mu buryo n'abantu bagenderera hano baza mu buryo bw'uko baza kuhakirizwa ibibazo bafite cyangwa ibibagoye, bakabibwira umukiza bagendereye. Usibye yuko bashaka kubivuga ko ari umukiza, bavuga ko ikiza yuko twasanze n'abakecuru bakavuga ati nta Yezu nta Ruganzu. Nubwo baba bambaza Yezu ariko babishyira mu mbonerahamwe yuko uwo mwami nawe afite imbaraga z'umukiza kandi akaba n'umutabazi. Ubwo rero twagira ngo tubwire umushumba atangira ahamagara amazina y'inka. Ntabwo twebwe ku isoko twayaga dupfa guhamagara inka tutareba, ariko mu mutwe wacu dufitemo inka zirageze uko twumva yuko aha muri iyi ngoro tugiye kurebera hamwe izo nka tuzazihabona, kuko ibijyanye n'Imana n'inka n'ingoma biri mu kinyarwanda cyacu kandi biri mu irage ryacu. Nongeye kwirirwa neza mfa dusangiye sana isumbi y'amaraso. Amazina yanjye nitwigira neza Robert, naravutse nsanga niko netwa ariko mu gitaramo bantu bigeze n'abanyitaruka bakaniba ku Mungu singira igikika mu mako babishamba mwesha makama. Abadakoma bakandamiriza umuheto turane inkomero kazihindura inkabari nkuba zihinduye mu banyabihoga inama zicuningeri ku rubuga rubaga bagoma batagoma tugatabarana. Guma aho nije nkubito bavuga imbaraga imbaduka imbami imbere niyo mbatuza imbere abanga u Rwanda nkabahindura imbaro twataramanya bakanyigira ku kare n'ubukaka butubikira ko toka no bacogo. Guma Nuko rero nagiye kuvuka nsanga data yashatse neza ashake nka nanjye mvuka ndimfura vukira mu mata nk'amavuta. Mureke mbabwira amazina y'inka ariko inka z'iwacu ni nziza zikuru uyu musozi twazihera mu mahamba. Inka ya Rusanga turayigira ishoka mu nka zishize umwandegera urugori rwera rukayiranga kagira n'urwirimbana ku rugendo inka za mwiza zayiciye ingondo. Nayiragiye umucyamonye cyamura agahinde, reka nayiragiye umucyamonye cyamura amabondo, yanze kongera asagatwa kandi yari umutende. Yahamagaye murumuna wayo rutarimbana umugayo umugambira yugira. Inka y'Imana n'inkaraga amabonde bana nazanyana za narongo zisigandira gutaha ziragira zikicura zirikata ibiti bigaturagurika zakata amabuye agatutubikana wangeri. Baya mugabo yangira kwica tereka ntenyica ndo mugabe mushenga ihembe murenze ikijabiro gitare cyejo nzakunywera ikijabiro. Ayo namahamba reka mbabwira amazina y'inka. Namfuramwe mu nyegere mu mwanya turyoherane mbaganirire mu kary'impirwa n'imparirwa izuba ryahuye zigishegabiro na mucucu. Amashashi yari Nyamenge na Nyamiyonga amariza ari Kanyinya Kijoro amajiji ari Kabare na Gasenga twamira amashashi ahura n'amariza zose zirana n'amajiji mu bikingi by'impirwa Gasenga. Master of ceremony ari bihogo bya Karanga, cameraman ari Karange, coordinator ari Kwanza, umugeni ari Gishegura yanze kwitatira ngo batayireba ku maso bakamara amazi. Kabare na Gasenga mu bikingi by'impirwa zaraharaye zihaca amatongo gatagira n'agatoro kabiza na rukunde zikina parade gacunde zinikire bihuki by'abihoga irazivudumira zaciye ziruka deti kose zakoza karasisi. Zamanutse ku gatinda k'ikirebe zikina nk'inyamune z'imitavu zaho usanga abacyara bajya mu gitaramo barazikunda mwa bantu. Mwaravuga atariki z'inka n'abakimbire ba Rutongo, ndetse yasaba abakimbire ba Rutongo n'abagaya buri wese ndatu yasabagaya n'abazirankende buri wese
yavuka iwabo kwa se umubyara nanjye menya ko ari abana bateze iwabo kandi batarangira zirasobanura zifata imyanzuro yo kwamuka zihana imisaya zanga kugonderana buri umwe yanga korohera indi ubwasha bwandi amaze jugutanana amahembe zikubita n'iki zibazihanamiye rwa biharamba nkubita mu kabaraba manuka mu kabaraba nkubita busi hasi nzamura imyenda hejuru ndamira inka ziratanu murebe ku cyashu bavuga zuhindura amajuga nazisanze rwa biharamba zubyina igisirimu Yagami ntanda mu nyamiyaga ku isi yuzuye iminama n'iminazi y'inagana zingiye kubona buno mutwe zahimbaza zitangiye guhimbaza zasanga uruhira ruhuwa n'umuyaga mu isi yuzuye iminama n'iminazi ngiye kubona buno mutwe zahimbaza zitangiye guhimbaza gasine kartese yuzuye kure ari zibogwe mu guhimbaza zishimira Imana zikurikira ubukuna bwawe bw'imihaga zinaganaga amaboko zihimbaza zitagira nanjye ubwo ndayishima ndazigira amaboko ndazihimbariza mpindukiye ngo ndebe mwiza wamugajemo n'izabayirebeje mu ndinyana zayo ukirya bihogo zari mwivuga butumwa kugarura abatarahoze inyamba abatarasize nk'inyuma bahoze bazifuza baririmba batunze inzungu batari ko burya inyambo zibinyamirwa amateka ari mu hantu iyi ngoro imaze igihe tuyikoraho ubushakashatsi turebera hamwe umuntu ukunda amateka umuntu ukunda umurage w'u Rwanda umuntu ukunda abanyarwanda umuntu ukunda umuco nyarwanda kumva yuko dukeneye ubufatanye ndetse no kugira ngo ahantu babashe gusigasira mu by'ukuri rero aho tubanjirije kugera ni hano habarirwa yuko iyi ari intango yasigaye hano nk'ikimenyetso nubwo mureba aho harimo imisenyi ariko hagera muri metero imwe n'igice gusa bivuze ngo rero ikibiranga ababumbyi barabizi hano no uko igiye biragaragara kandi ni mu myaka ishize kuva mu 1000 abanditsi bavuga yuko ari kuva mu 1910 gutyo abanditsi niko bakunda kubivuga ariko mu buryo amateka yacu ari mu isanzure asumba n'imibare ikindi kibiranga cyane ni iki gipfukamira iki ngiki urumva mu gihe cyabayeho habagaho hari abantu bafite imbaraga zivuga ibintu bikaba hano rero Ruganzuro yarahageze imvuru y'amahindu ngo bakubirije nyinshi cyane akubitaho inkota ye nuko habonekamo inzu ingabo zirugama inka zirugama imvura ibasiga amahoro gutya hano hahita haba inzu ubu turi hejuru y'inzu hano aha rero ni ku ntango ibi biranga hano ni ibi bipfukamira ibi ngibi urabona nk'umuntu uko angana njyewe ntabwo nagera hariya urabona bitagoye ariko ugeze muri icyo gihe umwami wacu Ruganzu yari umuntu ufite uko angana kandi mu buryo bugaragara cyane agiye hano rero ni intango y'icyerekezo umunsi ko wabaga wiriwe umunsi ko wabaga waramutse ese imvura iragwa ese ibintu urugamba ruragenda neza yabashaka kurebamo hano akabasha kumenya ukuntu umunsi uri bwirire ibyo rero ntabwo ari njyenyine ubizi hari abashakashatsi benshi baciye hano hari n'uwaciye hano yandika igitabo aravuga ngo nta Yezu nta Ruganzu byumvikanisha yuko umukiza cyangwa umucunguzi Ruganzu nawe ni umucunguzi ku banyarwanda ni ibintu bimaze imyaka n'imyaniko yuko na n'ubu ngo akidufasha mu buryo bw'irage adukoreramo kandi ibikorwa bye birakiganje muri twebwe ubwo rero turebeye hamwe ino ntango ni intango y'icyerekezo narebeye hamwe kwita intango y'icyerekezo kubera yuko iyo yayirebagamo yabashaka kumenya icyerekezo afashe cy'umunsi niba imvura iri bugwe cyangwa ibitero biri bugabe kuko ari hano nyuma nibwo yabaga ari hariya muri umusozi wa Rubona rwa Ntosho rero ni naho yateguriye ibitero byagiye kwa Nyagakecuru nyuma yo kujya kugenza Nyagakecuru yagarukaga hehe muri Rubona rwa Ntosho hanyuma noneho ibibazo akabikemurira hano ariko yakenera umwiherero akajya hariya muri Rubona rwa Ntosho rero tumaze iminsi turebera hamwe iby'iyi ngoro twifuza yuko abanyarwanda bakunda umuco iyi ngoro itazaducika tuyireba ndetse n'abaturage baturiye hano bose batekereza yuko dufite ibintu ndangamateka dufite ibintu ndangamurage bifite ubukungu
dushyize imbaraga hamwe byadukururira ubukerarugendo bushingiye ku muco. Njya mbwira abayobozi yuko ibi bintu bisibamye, ibi ngibi tukabona ejo bundi byaragiye. Ntabwo ishuri twakwiga amashuri ameze ukuntu ku buryo ibi ngibi twabigaruka, ariko dushobora kwiga amashuri tukubaka amavuriro, tukubaka amateme, bino tubashe kubisigasira bikagenderera. Byaduha iterambere rishingiye ku bikorwa remezo, ariko kuruta kuzabona iki gitare nk'igitare ejo bundi tukabumva yuko bagishwanyuje nk'ikintu kijya kubaka, kandi hari ibindi bintu cyakubaka mu mwuka wo gutanga ubutabazi cyangwa irage ryo kwerekana yuko hano haciye umukiza. Kuri iyi ngoro ya Ruganzu ibarizwa muri Bweramana bwa Murama, kuri iyi ngoro iki ni igikari. Murabizi yuko ejo bundi dutegura igitaramo niho twaje kureba, ahangaha niho itorero rigira gutera isohokera. By'umwihariko muhite munaguma hano kugira ngo dukore indirimbo yacu, ntabwo twava hano tudataramiye muri ya ngamba, sibyo? Ibyo rero iki gikari Abanyarwanda uko bakibona muri rusange ni ahantu abantu baza. Uko mureba abantu bari kuri wa musozi, sinzi niba mwababonye, bose buriya baje ku bw'ibi bitare. Ibi bitare bifite agakiza, ibi bitare bifite icyo bivuze mu Rwanda. Ni ibitare umwami wacu yadusigiye Ruganzu Ndoli. Iyi nzu rero yazatubabaza cyane igihe kimwe kibayeho tukumva iyi nzu yahindutse kariyeri bakuriramo amabuye. Byaba bibabaje cyane. Ahantu tukabyaza umusaruro ukagirira akamaro abahatuye n'abahagenderera mu buryo bw'amateka ahari. Icyo rero turabashimiye cyane uburyo mwitabiriye. Ni igitekerezo cyiza mufite cyuko mudashaka ko amateka yacu azima, ari mu hantu, ari mu bantu ndetse n'ibintu dukoresha mu murage wacu. Umushinga yacu yitwa Jya uganira n'abasaza. Jya uganira n'abasaza twatangiriye muri Rubona no muri Samba, tukarebera hamwe abasaza bagiye bafite imyaka hejuru ya 85 batigeze bakunda kugenda hirya no hino, bari kuri iyi misozi cyane. Abasaza rero twaganiriye cyane, hariho bita Sekaje Leonari, yari atuye hariya mu musozi, munsi y'umusozi wa Rubona rwa Nosha. Tumaze kuganira n'uwo musaza tugenderera ingoro. Hari undi bita Buserukani waracyariho, iri defose nawe mu gatebe yaratashye. Undi musaza bita Rukara uri hano. Rukara rero twagiranye ibihe byiza cyane, na n'ubu tukigirana ibihe byiza. Haje kubonamo ikintu tugaya n'abantu baba bari mu butegetsi, tugira ikintu cyiza mu gihugu bita Girinka. Ibibazo birimo rero harimo ikibazo cya ruswa iba mu biti kiziriko. Icyo kiziriko rero turacyamaganye mu izina ry'u Rwanda, ko icyo kiziriko kibuza abantu kunywa amata kandi ari irajya amata mu Rwanda. Ubwo rero twaje kugabirana, yangabiye inyana, inka ibiti neza. Ubwo tuyiheruka ni inka nziza cyane ifite imico myiza. Nawe ntago iyo tugeze hano ntago tuba twagenda tutamusuhuje. Nyuma y'iyo ndirimbo ebyiri cyangwa imwe turahita tuzamuka gutya tumusuhuze, tumuhe igiseke cye, ubundi dusubire ku isoko. Muramukoze cyane gukomeza kwitabira umurage w'u Rwanda. Ahantu ngiye mpazana n'abo basaza bambwiye ko bo bajyagamo bahagaze, bakugamamo rwose imvura, ariko mu buryo bw'uko atasigasiwe nk'uko mubibona. Ibi ntabwo byubatswe n'abantu, ariko mubibona urabona ko bigerekeranye. Noneho rero igihe kimwe cyabayeho yuko byaritse, kubera yuko bitakigendererwa mu buryo bw'irage ngo bisigasire. Iki ngiki mubona, iki bavuga ko ari igisasiro cy'umwami. Noneho ukomeje ukajya imbere, ugakomeza ukajyamo imbere hano, amabuye aconze y'uduseke, amabuye aconze neza nk'ibyansi. Aha rero havugwa yuko ari ikambere, ariho hagaragara uburiri bw'umwami, aribwo bita igisasiro cy'umwami. Ibyiza bitatse uru Rwanda ni byinshi cyane, ariko by'umwihariko hano hafite umwihariko utangaje cyane. Aha turi ni hamwe abantu babaga, ubwo twaciye ku mivure ntabwo twayirebye, hari irahari.
ariko ahangaha twihutiye kureba no kugira turebe aba bana bavomaga ni ku ntango y'umutima. Akenshi rero turi mu ngamba mbabwira yuko umuco wacu ari umutima, kugira umutima, ibyo dukora byose tubirangwemo n'umutima. Intango rero ni intango iyo uyitegereje ni intango y'umutima. Ngiyi intango y'umutima iri hano idukangurira kubaho dufite umutima. uzi ko ari umutima ko mu buryo rero nari nyibasobanurira hano ni ahantu hagari. Ubutani tuzaca hariya hakurya hari abantu bakunda imyiyereko ya hano ku muntu wahize abandi ukabona kuri nyambere. Imyiyereko ya nyuma ni hariya hepfo kiriya gitare mubona, kiriya gitare ubona hariya niho bita muri Rwamigana. Hari abasore tujya baza baturuka i Kigali bateruye ibyuma. Iyo baje hano ikintu duhiga cya mbere nuko dutanguranwa hano tuvuye hano kuri kiriya gitare.